It's the time of the time in the time. Nitwa Muyange Ntatayina n'ubundi turacyari muri bya biganiro byacu twiyemeje n'ubundi ni discovery the hidden talent ariko zamaje kugaragariza mbere ariko n'ubundi turacyaganira n'impano. Ibiganiro byose dukora bigaruka ku myidagaduro. Mwahoze mumbwira ngo Muyange kuki utigaragaza ku Muyange TV. Uyu munsi naje abantu batari bambona wasanga ari ubwa mbere mbonye. Manuka muri comment bimbwira ariko uyu munsi noneho reka mvuge ngo tugiye gukora ikiganiro navuga ko ari ikiganiro kiribuze kuba ari kigufi ariko gikubemo byinshi cyane. Ni John mumaze kumume nya reka ntago ndavuga ngo ndakwakira ahubwo ndabongera nkwikaze mu rugo urisanga reka twinjire tuniririmbira ibindi tuze kubishyira ku ruhande n'ubundi abantu bagukunda imuziki wawe let's go sinazamuye ijwi ryanjye hejuru nkumenyesha iby'ibi bihe nafashe n'umwanya ndaguhamagara nkumenyesha iby'isarura Mubwire iby'ubwami ko bwegereje mwitegure mumese ibishura byanyo Imvorera cyagwa muri ya mihana izuba riracyarasa ariko ibihe nibikakumare Wimbaraga z'umutima Mwubwire iby'ubwami ko bwegereje Mwitegure mumese ibishura byanyu Ibihe bizashika abami bahinduke Abantu benshi bazibagirwa Dya jambo gifatiro zisi mwibutsa basigaye begere ya nebe bitwaje intwaro zose zo kuri tuzamuke wa musozi wera ati tuzamuke wa musozi wera kandi abantu nago bazi ko John duhuye avuye ku ishuri mbe nambere reka tubanze tuganire ubundi amasomo jarangiye cyangwa n'ubundi waruna yatorotse eh nari nyasoje amasomo yararangiye ayange nari nyasoje yego hari ubuzima buri hanze ariko hari n'ubuzima buri ku ishuri ubundi hanze hari isi turi kubamo ariko no mu ishuri hari isi muri kubamo ubuzima ku ishuri umeze gute ubuzima urebye turuma exami nago byoroshye birakomeye. Ati ntago byoroshye birakomeye ibigando dukora buri munsi n'ubundi ibyo wakora byose tugaruka ku mpano z'abana b'abanyarwanda. Tumaze gukora ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye. Ibiganiro tumaze gukora n'ubundi n'iki bikumariye ku buryo dukora ikindi. Ibiganiro tumaze gukorana biba motivation iyo mbirebye nkareba ukuntu tuba twarabikoze nkareba abadukurikira ukuntu badushyigikira. Bintera motaje cyangwa se bituma nongera gusubizwamo imbaraga zo gukomeza gukora cyane kugira ngo twongere dushaka ibindi biganiro yego kurimba birafasha cyane rwose birafasha biramfasha iyo ndirimbye ubundi kuririmba bavuga ko umuririmbyi abasenga inshuro zirindwi rero iyo ngiye by'umwe ariko ngiyewe iyo ndirimbye ibintu ndirimba ndabyumva cyane ndabyumva kandi iyo ndi kubyumva mba nimo ndiga rero kwiga iyo ndirimbye ndiga kandi umuntu yiza aramenya yego urumva rero nibyo yes ni John turi kumwe rero turi kumuyange TV turuvuganira nawe mumaze kumenya mwakunze n'ibiganiro bye by'umwari kwa abantu benshi bakunze ijwi ryawe ngirango wenda wagiye ubibona abantu bakunze impano yawe ariko byanga bikundiye abantu bakweretse ko ibyo ukora babishyigikiye nawe cyo gusabwa ni kimwe no gukomeza gushyiramo imbaraga ndetse no kugira ngo bitazasubira inyuma nta bintu byinshi tuzajya duhura ngo tuganire nta mishinga ufite nta mayitaje ufite ahubwo duhuye icyo tuba tugiye kuganira n'ubundi ni ku mpano yawe ni kuri talent yawe ndetse by'umwari ko no kugira ngo twongere tuvibinge ndetse tubwire abantu ko impano yawe igihari umuntu wagukunze mu biganiro byawe ukora gospel aramutse kubwiye ngo ndirimbire indirimbo yisi wayiririmba byaterwa nshobora kuyiririmba yego ese ubundi kuki umuntu uririmba gospel yumva ko yaririmbye indirimbo yisi abaciye ibikuba ni iki gituma aba yumva ibintu byacetse rero biterwa n'imyemerere ya buri muntu abantu bagira imyemerere itandukanye hari uwo wabwira ngo aririmbe Chekira wenda yari mu gospel ugasanga nyine abifashe nk'ibishitani ariko maybe minje nta kibazo
nagerageza wenda nubwo atari nyinshi nzi cyane ariko nagukuriramo akantu gakeye. Yego ni nako nashakaga reka dukora akantu nk'aka umunota umwe ntago niba kukubwira ngo ririmbi iyi muhanzi ntago niba kukubwira ngo ririmbi iyi ngiyi ahubwo uri buze guhitamo indirimbo iyo ariyo yose ubundi uze kudukubita vibe ziri sekira. Yeah, let's go. Yego. Kukubura n'umwanya muto. Ni nko gusogongera ku rupfu. Wambwiye iby'umunezero nanjye biramerekeza. Uri icyifuzo cy'umutima gikomeye. Nacyashengura nko kwibagi rw'uwo nkunda. Najyaga numva ko wahindutse aho wagiye wahiriwe. Ngafite amafaranga ariko na mutima. Kuva kera nyiri muto mama yambwiye ko urukundo nirirusha. Numubona uzamumenya nawamusimbura. Yes, mwakoze. Yes, iyo turi kumwe rero ni John ntago aririmba indirimbo za sekira n'umuramyi ariko njye narabyemeje ko ndagucokoza nka gukoza no hirya no hino. Twari tumucalenjinze ngo twumve ko hari indi ndirimbo ashobora kuririmba itari gospel ya sekira ariko twumve ko nayo ashobora kugerayo. Kandi nahagezeyo ngira ngo mwabyumvishe turi kumwe rero na Touch Media ni bari kudufasha ku ishusho rya fresh muri kubona ariko tunaganira na John. John, abantu bakunze imiririmbire yawe ni iki bisobanuye kuba wenda nta ndirimbo urashyira hanze iri official ariko hakaba hari abantu bamaze kugukunda ndetse mumaze gukunda ibyo ukora bigaragaza ko n'indirimbo zajya kuyisohora izina John hari abantu bamaze kurimenya bisobanuye. Murakoze cyane abantu bakunze ibihangano byanjye cyangwa se abantu bakunze ijwi mfite impano mfite abantu bayikunze kuyikunda bifite umumaro ukomeye. Nanjye icyo nababwira ni uko vuba bidatinze nzabahereza umusigo wa mungani w'ab'iki gihe ari bo twe. Bidatinze ndaza gushaka ukuntu mbahereza indirimbo zimwe mu zo mfite ku kiganiro cyashize. Hari indirimbo yanjye naririmbyemo rero ndaza gushaka nkore uko nshoboye hanyuma mbashyirireho indirimbo zanjye. Murakoze. Yego ati murakoze John. Ubundi na nkunda kubibwira abantu iyo turi gukora ibiganiro ntabwo tuba tugira ngo dutinde mu bintu byinshi ahubwo tuba tugamije kugira ngo tuganire n'abanyempano ariko biyerekane. Ntabwo tuba tugira ngo tuganire byinshi cyane bitandukanye. Niyo mpamvu mba nifuza ko iyo duhuye tuba tugomba kuvibinga ibiganiro bikaba byinshi cyane ibiganiro bikaba bike ahubwo tukaririmba dore ko n'ikirerembo nacyahindutse. Reka turimbire abantu indirimbo ebyiri eshatu ubundi tukomeze n'ikiganiro. Yakoze. Kumenya umukiza b'imbere y'umugisha mwinshi nabona uko nasobanura. Rukundo rwe ndarwumvise rungeze ku mutima. Ndumva imbaraga nyazo zibohora. Mubwira shira manga umwami ni mwiza pe aruhu ku mutima. Mubwire ye gutinya umwami ni mwiza pe aruhu ku mutima. Musomere inzandiko z'umukunzi we murinde ya mizenuro y'iki gihe ayireka kunenga ijwi ry'umwami. Aruhuke umutima. Sawa murakoze. Ati aruhuke umutima ni John turi kumwe n'umuririmbyi ariko by'umwihariko navuga ko amaze gukonfirima abantu. Umaze gukonfirima abantu
Maybe. Ati maybe John rero twari duhuye n'ubundi yivire ku ishuri ariko n'ubundi ndavuga ntago yagenda tutagize ibintu byinshi tuganira ndetse n'abantu bamukunze kugira ngo twongere tumwibutse cyangwa se tubibutse twongere tubumvishe ko ijwi igeri igihari ndetse vibes ikiri nyinshi cyane John nta bintu byinshi turibuze kuganira umunsi ahubwo niba ari ikintu wakongera kubwira abantu cyangwa se gusaba abantu by'umwihariko ariko abagukunze bakubonamo ikintu ubundi tukure kurutahe uje no gutegura amasomo y'ejo ikintu nabwira abantu bankunze nayo ndabakunda kandi mbahuza ku mutima niyo mpamvu uko bwije nuko bukeye mora ntekereza ukuntu twa nagaruka ku kuri cano tukagira ibyo twongera gutangaza ndabakunda nange hanyuma kunshyigikira ku subscribinga comment n'ubundi bufasha bwanyu bwose ndabubashimira kandi ndabubasaba murakoze Yes, ati n'ubufasha bwanyu ndabashimira kandi murakoze natwe nicyo duhora tukubwira umunsi kundi niba ukunze John mwandikire muri comment umubwire ngo arashoboye cyangwa se niba n'icyo yakosora umubwire utikosora ikindi cyari ko by'umwihariko nibwo ntari kintu ashoboye bimubwire kubera ko ayo magambo niyo atuma ejo nejo bunda akora ibindi bintu bya danje ndetse natwe by'umwihariko niba ukunda ibiganiro byacu bitwereke kanda like kora share kora comment ndetse bigere kure John hari ikindi twasoza twasoza Yes, reka tugushimire tunabifungira hangaha ariko wo dukurikira kubwire ngo niba uri mu Rwanda niba uri hanze y'igihugu ahantu hose waba uri kwabukurikira umuyange TV akamubwire ngo komeze dukurikire kandi by'umwihariko nta kintu zatuburana ariko nkwibutse aho tarakanda subscriber kandi subscriber kugira ngo turusheho kubana umunsi kundi ciao